Blog Talk Radio. Bavandimwe bakunzi baraditeme bakunzi b'ikiganiro inkuru nziza
ndabakiriye kandi ndabashuhuje bifuriza imigisha ya Nyagasani kugira ngo dufatanirize hamwe urugendo rwo kwakira Kristo mu bugingo bwacu. Ni Simeoni ndwaniye ubasuhuza kandi mbifuriza imigisha y'Imana. Yohana igice cya gatatu umurongo wa 16, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane ku bwa Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane kuko dufite umukiza utwakira kandi akadutura imitwaro yose. Imana ishimwe kuko dufite Kristo wanesheje kandi uko kunesha akaba yarakuduhaye natwe kukaba ari ukwacu. Imana ishimwe kuko yapfuye akabambwa akikorera wa muvumo wacu wari warashyizwe kuri twebwe kubera ubugoryi bwacu, kubera kudashobora gukora ibyo twagombaga gukora, kubera kudashobora gukomeza amategeko y'Imana, amategeko akadushyiraho umuvumo twagombaga gupfa buheriheri, ariko Yesu byose akabyikorera akabambwa akabisiga ku musaraba kugira ngo dukire. Kandi Imana ishimwe kuko umwemeye wese, umusanze wese ntamusubiza inyuma. Reka dusenge. Mana yacu, Mwami wacu, Mubyeyi wacu, Mucunguzi wacu, turagushimiye cyane muri uyu mwanya, tugushimiye amahirwe uduhaye yo kongera kuganira ku ijambo ryawe, ijambo ry'Imana. Turagusabye kugira ngo ubane natwe muri uyu mwanya wose, kugira ngo jyewe uvuga ne kuvuga ibyanjye ahubwo mvuga ibivuye kuri wowe, abumva bayoborwe nawe kandi bagaburirwe nawe. Ubushake bwacu nk'abantu bubure, ahubwo ubushake bwawe bwiganze mu mitima yacu no mu bitima yabumva bose. Urakoze kutwakira, urakoze kubw'aya amahirwe waduhaye yo kugira ngo tuvugane nawe, tuvugane n'Imana yacu, tuvugane n'umuremyi wacu. Ni amahirwe atangaje. Urakoze, turakurarite muri uyu mwanya kugira ngo ubane natwe, tubyambaje kandi twizeye mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amen. Bavandimwe, hashize igihe kitari gito cyane, ibyumweru nka bibiri ahari tutaganira, ariko ndashima Imana kuko yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tuganire mu gihe kitari kirekire, ariko uko cyaba kireshya kose Imana ibishimirwe. Ijambo nifuza ko twaganira, abantu bavuga icyongereza baryita surrender. Surrender mu Kinyarwanda rifite ubusobanuro bwinshi. Kubuvuga bwose biragoye, no kubisobanura kugira ngo byumvikane neza biragoye. Ariko surrender mu Kinyarwanda umuntu yabyita kwigomwa byose. Ntabwo ari kwigomwa gusa, ahubwo ni kwigomwa byose. Ubundi busobanuro umuntu yabyita kwitanga wese. Kwigomwa byose, kwitanga wese. Iri jambo surrender tujya dukunda kuryumva mu buryo butari direct cyangwa se buziguye, bigatuma tutarisobanukirwa neza. Hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati jyewe narasarenderinze, narigumwe, naritanze. Impamvu agatangira agashyira urutonde rw'ibintu yitanzeho, ati sinkinywa itabi, uko ni ukwigomwa kandi nibyo koko, sinkinywa inzoga,
yankoreshaga amarorerwa ubu narayiretse uko nako n'ukwigomwa singikora ibyo bita gambling cyangwa se urusimbi ibyo byari byarambase ariko narabiretse ndetse nigomwe ibyanjye ubutunzi bwanjye mbitanga mu buryo bunubu uko nako n'ukwigomwa hari byinshi umuntu ashobora kuvuga yigomweho kandi bikaba ari byo ariko nubwo ibyo byose ari ukwigomwa ntabwo twabyita kwigomwa byose cyangwa kwitanga wese ariko se abantu benshi bajya bakora bakibwira ko surrender ari ukureka ibingibi bimaze kuvuga bakibwira ko surrender y'umukristo cyangwa se imibereho ya gikristo ishingiye ku byo umuntu yigomwe uko bingana ukumva abantu baravuga bati uziko kanaka n'akayoga yakavuyeho uziko kanaka atagisiba mu rusengero ku isabato abari mu rusengero buri gihe atanga abandi mu rusengero cyangwa se ku cyumweru uziko kanaka ibi n'ibi ariko ndagira ngo mbabwire ngo surrender si ukugira urutonde rw'ibintu wigomwe ngo ube wabishyira ku murongo uti naretse iki nigomwe iki nigomwe n'iki nigomwe n'iki urwo rutonde ntabwo ari rwo ruzana surrender cyangwa se kwitanga wese cyangwa se kwigomwa byose surrender ni ukwigomwa impagarike yawe ntube ukiri uwawe ubwawe ngo wigenge ahubwo ukaba uwundi ntube ukiri uwawe ububaye uwundi kugira ngo abe ari wukugenga ntabwo ari ukureka iki n'iki gusa nubwo ibyo waretse bishobora kuba kimwe mu byazanye kwigomwa byose kwawe cyangwa se kwitanga wese kwawe iyo utakiri uwawe ngo wigenge ahubwo ukaba uwundi ubwo nibwo uba wigomwe byose mu gihe cyose ukiri uwawe ubwawe ukaba ukigenga ntabwo uba warigomwe byose cyangwa se waritanze wese surrender ni ukwitanga wese utizigamye ukemera kuba igikoresho cy'uwo wiyeguriye akaba ari we ugutegeka uko ugenda abo wasosiya nabo abo ugendana nabo ibyo urya n'ibyo unywa ibihe byo kuganira nawe uko ubana n'abantu hirya no hino n'ibindi surrender ni ukwibagirwa ko hari icyo uri cyo ko hari icyatuma wiyumva ko hari icyo wishoboreye utagishobojwe na Kristo mu gihe cyose ucyumva ko ugifite akasumba cyangwa se kwa kwiyumva muri wowe ukumva ko hari icyo uri cyo ukumva ko hari icyo wishoboreye ukumva ko hari icyo ushobora kwigezaho uba utaragira iyo surrender ariko mu gihe wumva ko ntacyo wishoboreye ntacyo ushobora kugeraho icyo ari cyo cyose utagishobojwe na wa wundi wiyeguriye ari we Kristo ubwo nibwo uba wakoze surrender ushobora kwibaza uti ese nabikora nte nakwitanga wese nte ariko Yesu Kristo aravuga ati ngwino uko uri kose ntabwo nzagusubiza inyuma utese ko nkikundira kubaho neza mu buryo ubu n'ubu nigira mu maclubs niho nibera
ese ko nikundira abagore mu buryo ubunubu cyangwa abagabo mu buryo ubunubu ese ko ninywera kayoga kanje ese ko ninywera gatabi ese ko kanaka yangiriye nabi nkaba ndashobora kumubabarira ese ko iriya regime iwacu yo mu Rwanda ya nyanguru nuka yankoreye ibi nibi yanyiciye abantu abandi bahejeje mu munyururu ese ko ndi mu buhunzi nanjye ubwanjye nahunze ubwo namusanga nte nakora iyi surrender nte ese bwo musanze Yesu Kristo yanyemera ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo musange arakwakira ukuri musange na za nshabari zawe bya bindi byose urimo bidasobanutse musange musange nubwo waba umaze ukwezi utiyuhagira unuka arakwakira yakira abitwa ngo bameze neza yakira n'abameze nabi abanuka abafite ibizira ibyo ari byo byose musange bya bindi bikuremereye byose arabigutura arabikwikorerera Matayo igice cya 11 ubutumwa bwa Matayo inkuru nziza ya Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 iyi ni imirongo ya Bibiliya tuzi ni umurongo tuzi twese ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uruburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye ngo muze mwese abarushye n'abaremerewe ndabaruhura Yesu niwe wenyine ugufasha gukora surrender wowe akazi kawe ni ukumwemerera akabigufashamo ukamusanga gusa uvuga uti ntacyo nishoboreye ntacyo ndicyo nyakira icyo gihe arakwakira kandi akagushoboza gusurenderinga akagushoboza kwigomwa wese kwigomwa byose akagushoboza kwitanga wese nimwibaze umuntu ukubwira ati igomwa byose itange wese kandi abikabigufashamo akagufasha kwigomwa byose akagufasha kwitanga wese mu gihe cyose umusanze ukamusanga nk'umuntu utagize icyo ashoboye ukamusanga ukamubwira uti ngwino mu bugingo bwanjye nyaboneka nkoresha uko ushaka cyangwa uti mwami wanjye ndaje kandi njukondi sinshidikanya ko dufite imitwaro itari imwe bamwe bafite umutwaro w'ubuhunzi ibyo ni ibintu biremereye abantu benshi cyane mu bihugu byose byo ku isi hafi ya byose byo ku isi harimo impunzi z'abanyarwanda ari abahunze kera leta zabanje ari abahunze leta iriho ubu ngubu bakaba badashobora gusubira mu gihugu bafite ubwoba bwo kuba bagirirwa nabi baramutse basubiyeyo ikibazo cy'ubuhunzi ni ikibazo kituremereye ni ikibazo kiremereye abantu benshi cyane abandi bafite umutwaro wo kuba bariciwe ababyeyi cyangwa se abavandimwe haba mu gihe cya jenoside haba no muri iki gihe kuko amateka akomeza kugenda yisubiramo buri gihe buri gihe cyangwa se abandi bakaba bafite abavandimwe babo bafungiye kandi bafungiye ubusa cyangwa se impamvu zidasobanutse abandi bafite umutwaro w'urwango cyangwa w'inzika bafitiye abandi cyangwa bafitiye leta kubera ibyo yabakoreye bikabajyana mu buhunzi cyangwa bigatuma ababo bapfa bicwa cyangwa bakaburirwa irengero cyangwa bagafungwa cyangwa bakaba impunzi
imitwaro ni myinshi cyane urwango cyangwa se inzika abandi bafite imitwaro y'ibindi byababase bitari bimwe ni byinshi cyane ndetse ugasanga twicara tukivumburira imana ibibazo byinshi cyane kuki imana ntakikora kuki ntacyo yakoze ariko bavandimwe ndagira ngo mbabwire ngo wishaka igituma uvuga iki imana itakoze wishakisha iby'imana itakoze wishakisha impamvu zatumye imana itarakuvana mu buhunzi cyangwa se itaratanga igisubizo cy'ibibazo abanyarwanda bafite wishakisha izo mpamvu ahubwo shakisha wowe icyo utakoze uvuga uti icyo ntakoze ni iki icyo nsabwa gukora ni iki iby'imana itakoze bivemo byihorere igihe cy'imana kirahari n'imana ibitekerezo byayo n'imigambi yayo nk'uko ijambo ryayo ribivuga birenze ibyacu inshuro ibihumbi nk'uko ijuru risumba isi niko ibitekerezo by'imana bisumba ibyacu izi mpamvu ifite igihe cy'ibintu byose ifite igihe izakoreraho ibyayo ifite isaha yagennye kandi ntabwo isaha yayo ishobora gupfa kuko amasezerano yayo ntajya abura gusohora nubwo bishobora gutinda ariko ntibihera hari igihe ibyo twibwira ko yatwibagiwemo cyangwa yaturetsemo hari igihe ibyo byose ariyo mahirwe yaduhaye kugira ngo tubanze twinire twibaze kandi dushobore kuyisanga kuko Imana itanga second chance nta nubwo ari second chance gusa itanga na third chance itanga na fourth chance itanga za chance nyinshi kuko ni Imana igira ubuntu butangaje ni Imana y'imico myinshi myiza ni Imana idukunda ni Imana idashaka ko hari n'umurimbuka icyo yagukorera cyose utarihanye utarasanze Yesu ngo umuture ya mitwaro ntacyo byaba bikumariye wishakisha icyo Imana itakoze ahubwo shakisha wowe icyo utakoze ngo urebe uko Imana ikora niba urangije umurimo wawe wo gushakisha icyo utakoze kandi ukagikora kandi ntabwo ari ikintu gikomeye na gatoya nuko umusanga Yesu Kristo ati nimuze mwese abarushye n'abaremerewe munsange ndabaruhura uburuhukiro ni kwa Yesu Kristo kuko ni isezerano yaduhaye Yesu ati ushaka gusarendaringa wese cyangwa kunkurikira abanze yikorera umusaraba we maze ankurikire Matayo igice cya 16 umurongo wa 24 niho Yesu yabwiye abigishwa bati umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we maze ankurikire yiyange yikorera umusaraba we ankurikire umusaraba ukoreshwa nk'ikimenyetso cyo kwigomwa byose cyangwa kwitanga wese hari igihe umuntu ashobora gushaka kwiyahura cyangwa se kwiyica hari uburyo bwinshi ashobora kubikoramo kandi byakozwe n'abantu benshi cyane umuntu atashobora kubara kugeza uyu munsi n'ubu baracyabikora nta munsi w'ubusa kwiyica cyangwa kwiyahura bamwe barirasa bagapfa abandi bitera ibyuma bagapfa abandi banywa uburozi cyangwa agakoresha imiti yo kwa muganga akanywa myinshi cyane ikamuhitana abandi basimbuka za etage
akurira mu nzu hejuru akava muri etaji ya 10 cyangwa si ya 8 cyangwa ya 3 akijugunya agasandara. Ariko hari uburyo bumwe gusa udashobora gukoresha ngo wiyice cyangwa se ngo wiyahure, ubikoze wowe ubwawe nkuko ibi byose byo haruguru wabikoze wowe ubwawe ugashobora kwiyica. Ariko hari kimwe kidashoboka, ikidashoboka n'icyo kwibamba ku musaraba. Murabizi ko nta muntu ushobora kugenda ngo yibambe, ntibishoboka. Ibyo bigomba kubikorerwa n'undi. Yesu Kristo araturarikira ngo twikorere imisaraba yacu tumukurikire. Niwe wenyine ushobora kutubamba, niwe wenyine ushobora kubamba kamere zacu kugira ngo dushobore kumukurikira, kugira ngo dushobore kubumva ko turi abundi tutakira abacu ngo twigenge, kugira ngo dushobore kwigomwa byose, kugira ngo dushobore kwitanga wese, kwitanga wese. Niwe wenyine gusa ushobora kubidukorera, kuko niwe wenyine ushobora kutubamba akica akabamba ya kamere ya kera akayibamba akayivanaho. Wa muntu wacu wa kera ya kamere ituma tudashobora guhinduka, ya yindi rwa ruganda rucura ibyaha, rwa ruganda rutwoshya gukora ibinibi bidashobotse. Yesu Kristo wenyine ni ushobora kubibamba, urwo ruganda ni ushobora kurubamba, ni ushobora kurusenya, ni ushobora kurutwika, ni ushobora kuruvanaho. Nta wundi, ntabwo ushobora kubyikorera. Nkuko udashobora kwibamba ngo wice mu buryo bwo kwibamba, ushobora kwiyica mu buryo bundi twavuze, ariko kwibamba ntubishobora. Ushobora kukubamba n'umwe gusa ni Yesu Kristo, akabamba bwa bugoryi bwose akabuvanaho, akabamba ya kamere ya kera akayivanaho, akabamba ibyo udashobora wowe kubamba akabivanaho. Kwibamba, kubambwa bigomba ko ubikorerwa n'undi ariwe Yesu Kristo. Niyo mpamvu Yesu aturarika ngo twikorere imisaraba yacu tumukurikire, kuko ni uzabamba wa muntu wa kera, wa wundi wa kamere, akaduhindura bashya, akabona kudukoresha, akoresha umusaraba kubambwa n'ikimenyetso kitwigisha ko tudashobora kugira surrender twebwe ubwacu, ahubwo ko tugomba kwemerera Imana ikabidukorera. Niyo yonyine izabidushoboza nituyemerera, nta yindi, nta yindi. Witekereze icyo Imana igomba kugukorera ngo utangire uyitwame, uvuga ngo kuki Imana ikomeza kurebera, ese wowe wakoze iki? Kuki Imana itaza ngo imvane muri ibi n'ibi, ngo imvane mu buhunzi ndimo? Kuki Imana idakora ibi n'ibi? Kuki Imana itamporera? Kuki Imana ikomeza kurebera abantu bapfa? Muvandimwe, banza wibaze, utekereze icyo utakoze, noneho urebe ngo Imana irakora ibyo udashobora gukora, ngo urebe ngo Imana irasohoza amasezerano yayo mu gihe gito cyane gusa. Tekereza icyo wowe ugomba gukora, icyo utakoze kandi ukaba ugomba kugikora. Hari ibi gitekerezo cy'umubyeyi njya nkunda, umubyeyi wanditswe mu ijambo ry'Imana witwaga Mariya, mushiki wa Lazaro na Marita. Igitekerezo cya Mariya kiboneka mu butumwa cyangwa mu nkuru nziza nk'uko tuyibona muri Matayo no muri Mariko no muri Luka no muri Yohana. Hari icyanditse muri Luka igice cya 10 umurongo wa 38 kugeza 42,
havuga uburyo Mariya na Marita bakiriye Yesu iwabo mu rugo, kuko Yesu yarahagendereraga, yahagendaga, yari inshuti yabo. Maze rimwe baramwakira, bamaze kumwakira, Marita aragenda ajya mu gikoni ajya gutekera Yesu n'abigishwa be. Ariko Mariya ntiyajya kumufasha, ahubwo araza atera intebe ye iruhande rwa Yesu aramwumva. Yesu yarigishaga, Yesu yarabaganiriraga mu ijambo ry'Imana. Mariya atega amatwi, akomeza gutega amatwi Marita atetse. Mariya yanga kujya gufasha Marita, kugeza ubwo Marita byamurakaje cyane aza kuganyira umushyitsi we. Byari bigeze kukaminuka aho umuntu ajya kuganyira umushyitsi we ngo kuki mukuru wanjye cyangwa murumuna wanjye mushiki wanjye ataje kumfasha, wamumbwiriye ko jya watanyumva. Byari bigeze kukaminuka. Ntabwo ari Yesu yagombaga kuganyira, kuko Yesu yari umushyitsi we, ariko aragendera muganyira. Ibyo Mariya ntacyo byamubwiye, ahubwo yarakomeje yicarira aho ngaho yumva Yesu. Kubera ko Mariya yari yarahisemo, ibyo Marita yavugirizaga induru ngo yanze kuza kumufasha, ni ibintu yari yagombye kuba yarakoze mbere. Ntabwo kwitegura Yesu byagombaga kuba uwo mwanya Yesu yahageze, ahubwo byagombaga kuba byararangiye, na Marita yari akeneye kuza akicara iruhande rwa Yesu akamwumva. Ariko ijambo Yesu yasubije Marita, yaramubwiye ati, Marita, wowe uriganyira mu bintu byinshi cyane. Ngo yaramushubije ati, Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe gusa, kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Bavandimwe, Mariya yari yarahisemo umugabane wo gukurikira Yesu no kumva Yesu no kuba iruhande rwa Yesu no kubana na Yesu igihe cyose. Ngibi ibyo dukeneye. Ntabwo ibyo dukeneye ari ugukomeza kwiganyira, twiganyira ku bintu tutazishoboza, twiganyira mu bintu tutazikorera ngo tubishobore, twiganyira tudashobora kwiyungura n'intambwe n'imwe ngo twigeze aho dushaka kuba turi. Ahubwo twari dukwiriye kuba nka Mariya, tugashaka kubana na Yesu mu gihe cyose. Icyo nicyo dusabwa gukora, nicyo tutakoze, nicyo tugomba gukora, tukareba icyo Imana nayo ikora. Icyo Imana igomba gukora kirahari, irakizi, kandi izagikora igihe cyayo nikigera. Ariko twebwe uruhare rwacu ni ukuyisanga. Yesu ati, mwese abarushye n'abaremerewe, nimunsange. Marita yamenye uko ari, yarimenye, yiyemeza kuba iruhande rwa Yesu, yiyemeza kubana na Yesu mu buryo bwose, yiyemeza kugaburirwa na Yesu, yiyemeza kuba iruhande rwa Yesu. Yesu nawe abwira Marita ati, Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Wowe uriganyira muri byinshi, uriganyira mu by'isi, uriganyira muri ibi n'ibi, uratekereza ibi nibyo biguhangayikishije, ariko igihangayikishije Mariya ni kimwe gusa, ni ukuba iruhande rwanjye, kandi ni umugabane mwiza atazakwa. Ntabwo ari ibyo gusa, twongera kubona Mariya muri Yohana igice cya 12, aho yagiye bikamwandenga mu nda. Nanone Yesu yari aho ngaho, aho bari bateraniye, aho abigishwa ba Yesu bari bateraniye, ndetse n'abandi bagabo bari baturutse hirya no hino b'Abayuda. Mariya aratinyuka. Uwamaze gukurikira Yesu ntacyo abagitinya, ntawabagitinya. Mariya yari umugore, cyaraziraga ko abagore bagenda bakisanzura mu bagabo bagakora ibyo bishakiye, nk'uko Mariya yabigenje. Ariko byose yarabirenze, aragenda arabikora. Ijambo ry'Imana ritubwira muri Yohana igice cya 12 umurongo wa 3, ndetse ahari ni byiza ko umuntu yasoma igice cya 12 cyose, cyane cyane uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 19. Mariya ngo yaragiye afata amavuta, yari mu rugo iwe kwa Mariya
na Marita na Lazaro. Aragenda afata imperezo urwabya rwuzuye amavuta. Ntaho tubona mu ijambo ry'Imana hatubwira ko kwa Lazaro, kwa Maria, kwa Marita barabakire habe na gatoya. Nuko guteka kwari kwarondogoje Marita nukubera ko nta bakozi bari bagiraga, nta bagaragu bagiraga, nta baja bagiraga. Kandi muri icyo gihe abantu bose babaga bafite uburyo bifashe, uburyo abantu babaga bafite status runaka cyangwa se babaga ari abakire cyangwa se atari n'abakire cyane ariko bafite uko bifashe, babaga bafite n'abagaragu, babaga bafite abaja. Ntabwo yagombaga kuza gusiganya mwene nyina ngo ntiyaje kumufasha guteka, bagombaga kuba bafite abagaragu. Ibyo byose babitegura ariko nibo babyikoreraga, bikatugaragariza yuko batari abakire na gatoya. Ariko Maria aragenda afata ya mavuta, ngo yari amavuta y'igiciro cyinshi. Iryo somo turarizi neza, tuzi yuko ngo yari amavuta y'igiciro cyinshi kandi ahumura neza cyane, ku buryo ndetse abigishwa bavugije induru bati yeye biracitse, uyu mugore ni inkunguzi. Yuda we byaramwishe cyane kuko yari umuntu ukunda amafaranga cyane, muzi ko yari trezorier wabo, ari wabikaga amafaranga, nubwo ngo yayaryaga yari umujura, ariko murumva ko icyari kimubabaje ari uko ayo mavuta apfuye ubusa kandi yagushoboraga ngo kugurishwa amafaranga menshi, ngo cyari igihembo cy'umuntu umwaka wose. Yari biteye ubwoba, yari amavuta ahenda cyane. Ahari yenda niyo Maria yari yarakoreye ubuzima bwe bwose, agenda bika yongera kuri yo kugeza ubwo yari amaze kuba urwabya rwuzuye. Ariko Maria yiyemeje kwitanga wese, yiyemeje gukora surrender, yiyemeje kwigomwa byose. Ibyo yari atunze byose byamwanze mu nda, areba uburyo ya icyo yakorera Yesu yari yaramwihaye wese, ariko abona bitanahagije, ahari yenda bidahagije, aragenda afata rwa rwabya, aragenda rumusukaho rwose, kuko yari yariyemeje kwakira Yesu, yari yariyemeje gusurrenderinga kuri Yesu, yari yariyemeje kwigomwa byose ku bwa Yesu, yari yariyemeje kwitanga wese, yari yariyemeje kubana na Yesu, yari yariyemeje kuba muri Yesu, yari yariyemeje kuba iruhande rwa Yesu, ku buryo yari yariyemeje gukora icyo ashoboye cyose. Ntabwo yatekerezaga gusa icyo Yesu atakoze, ahubwo yatekerezaga icyo we agomba gukora. Yari yarasobanukiwe. Nawe rero muvandimwe, we gutinda utekereza icyo Imana igomba gukora cyangwa icyo yagombye kuba yarakoze, we gutinda utekereza ngo kuki Imana itamvanye mu buhunzi, ntabwo aricyo cyihutirwa kuri wowe. We gutinda utekereza ngo kuki Imana itatumye iriya leta ivaho kugira ngo ishyireho leta igirire abaturage bayo neza, we gutinda kuri icyo, ahubwo utinde kucyo wowe utakoze, waritanze wowe ubwawe, warigomwe wowe ubwawe, wigomwe byose, witanze wese, warasarendarinze, ushaka kubana na Yesu kugira ngo urebe nawe ibyo akora. Ndagira ngo nkubwire ngo ibitinda byose, iby'Imana idakora uyu mwanya byose, ni ukubera twebwe, ntabwo ari ukuberayo. Abisirayeli bamaze mu butayu imyaka 40, ahantu bashoboraga kugenda n'amaguru ahari iminsi ibiri cyangwa umunsi umwe cyangwa iminsi itatu, bakaba bageze mu gihugu Imana yari yarabasezeraniye. Ariko byabyaye imyaka 40, ntabwo ari ukubera Imana, ni ukubera Abisirayeli ubwabo, kuko Imana itanga second chance. Yabahaye second chance, irabananira, ibaha third chance, irabananira,
ibaha chance ya kane ibaha ni ya gatanu kuko Imana irihangana cyane natwe iratwihanganira kugira ngo tuyisange kugira ngo tubane nayo nka Maria kugira ngo tuyishakashake kugira ngo tube muri yo tubane nayo mu masengesho no mu ijambo ryayo kugira ngo tubane nayo twumve ko turi hafi nayo hafi yayo noneho ngo murebe ikimani kora kandi bidatinze yaba abanyarwanda twese twari duhagurutse n'ukuri ngo tubane n'Imana tuyiyegurire tugire urukundo dukundane ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ngo mwese abarushye n'amareberewe nimuze ngwino ukuri kose uko waba umeze kose ibyo waba warigaraguyemo ibyo ari byo byose ibyaba bikurimo byose wirindira ngo reka mbanze ndeke iki reka mbanze ndeke kiriya kuko Yesu ntabwo yanyemera ngikora ibi reka da arakubwira ngo ukomeze kose ngwino witindiganya byose ndabikuruhura byose ndabikuvanaho byose ndabikwambura byose ndabyikorera mu kimbo cyawe niko yabigenje kandi niko azabigenza azakomeza bikore bavandimwe reka du surrendering reka twigomwe byose reka twitange tugire kwitanga wese umuntu wese he kugira gasigara nka Maria uko yabigenje nk'abandi bagiye bitanga bagashaka kubana na Yesu kuko niho umuti wa byose uri niwo muti w'ibibazo dufite uyu munsi n'ukwitanga tukamwiha tukamwiyegurira ibindi byose Imana izabikora izi nshingano zayo izi kigomba gukora ariko irakomeza kugifata ikagitinza kugira ngo irebe ko twayisanga ko twebwe twamenye inshingano zacu kandi ntabwo ari ubwiru ahubwo yarabyerekanye ijambo ryayo rirasobanutse rirahari tujye muri ryo turishakashake turisome tumenye inshingano zacu inshingano zacu nta zindi n'ukumusanga nka Maria tukamusanga tukabana nawe mu buryo bwose tukaganira nawe tukamuvugisha tukavugana nawe ntabwo wagira inshuti ngo uvuge ngo ni inshuti mutavugana mutaganira mutabana mudasabana mudasurana niyo mpamvu abanyarwanda bavugize umugani ngo ifuni bagara umwe nakarenge no kumana nuko ntabwo wavuga ngo uri inshuti y'Imana utabana nayo udasabana nayo utaganira nayo utayisanga ngo uyibwire amanywa nijoro iyaba abanyarwanda twese twumvaga ibyo byose yuko tugomba gukora parti yacu tukareba yuko Imana itinda gukora parti yayo bavandimwe reka twiyegurire Yesu Kristo tumwiyegurire niwe buzima bwacu niwe byose kuri twe niwe uturuhura imitwaro twikoreye niwe utuvana mu buzima bubi turimo niwe wenyine nta wundi ariko reka twe kuba ari byo dutekereza gusa ngo ko atabikoze ku Imana itakoze ibi n'ibi Imana izi byo igomba gukora kandi igihe cyayo nikigeri zabikora ahubwo irashaka ko twebwe tumenye ibyo tugomba gukora iki nicyo tugomba kwihatira no kwishyiramo no kugira ngo kidutware igihe tukibaza kandi tugisengera turi ku mavi buri munsi kugira ngo Imana iduhishurire itwereke ibyo tugomba gukora kandi yadusezeraniye ko izabitwereka kandi yaranabitweretse kuko mu ijambo ryayo rirasobanutse bavandimwe reka dusange Yesu Kristo niwe uturuhura reka dusange Imana kuko niyo izatuvana mu byo turimo
niyo izatuvana mu bucakara turimo, nizatuvana mu ngorane turimo, niyo yonyine akazi kayo irakazi igihe cyayo nikigera izabikora. Ariko reka tumenye icyo twebwe tugomba gukora. Aha niho ruzingingata, ntabwo twigeze dutekereza icyo tugomba gukora, ahubwo iteka ryose duhora twibaza ngo kuki Imana itakoze ibi n'ibi. Imana ifite igihe cyayo ikoreramo ibintu, ahubwo twebwe ntitwigeze dutekereza ibyo tugomba gukora ngo tubikore, kandi ntabwo bigoye. Ni ukumwiha gusa nta kindi, tukamwiyegurira n'icyo gusa. Ahasigaye imitwaro yose akayitwikorerera, akadukorera ibyo twibaza twaburiye ibisubizo, akabiduha, akaduha ibisubizo. Imana ishimwe kuko yatwemereye ko nituyisanga izatwakira kandi izadutwitura imitwaro yose. Ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura. Ubutaha tuzarebera hamwe kubyarwa ubwa kabiri icyo bisobanuye. Kubyarwa ubwa kabiri icyo bisobanuye ni ukuvuga ngo kubyarwa ubwa kabiri byabayeho kubera ko kubyarwa ubwa mbere hari ikibazo gikomeye byagize. Kubw'ibyo hagomba kubyarwa ubwa kabiri. Ibyo nibyo tuzarebera hamwe ubutaha. Reka dusenge. Mana yacu, mubyeyi wacu, turongeye kugushima nanone. Tugushimiye yuko waduhaye amasezerano yuko igihe cyose tugusanze utwakira. Tugushimiye yuko wadusezeraniye kudutura imitwaro yose, imitwaro twikoreye yose ukayidutura, ukaturuhura. Tugushimiye ko ari wowe buruhukiro, uburuhukiro bwacu. Tugushimiye ko utwakira uko tumeze kose, uko twaba twarashayishije kose, ibyo twaba twarigaraguyemo byose, uko twaba turi kose ukatwakira. Tugusabye kugira ngo buri munyarwanda, niba bishoboka Mana, buri munyarwanda uri mu ngorane ubabaye, hari byinshi bituma bababara, hari byinshi bibababaje, kugira ngo bwa mbere na mbere amenye icyo agomba gukora, abanze atekereze icyo agomba gukora, yuko akwiriye kubanza kubana nawe, kugira umubano nawe, kugusanga, komatana nawe, ibindi byose bikaza. Kuko Imana izi umugabane wayo, izi ibyo igomba gukora. Ndagusabye kugira ngo utwereke ibyo tugomba gukora, kugira ngo tubikore, ahasigaye turebe ibyo wowe ukora, kuko ni byinshi cyane kandi warabikoze. Uretse umuntu udafite amaso cyangwa udafite ibitekerezo byo gutekereza ngo abone ibyo wadukoreye kuva kera. Urakoze Mana kutwakira. Umunyarwanda wese ushaka kukwiyegurira no kugusanga, ndagusabye kugira ngo umwakire Mana, kandi utwigishe kubana nawe, utwigishe komatana nawe, kugira ngo ahasigaye ibindi byose tubikurekere, kuko uzabikora. Amasezerano yawe ntabwo atinda gusohora, ahubwo urayasohoza. Buri wese amenye uruhare agomba kugira, kandi nta rundi uretse kubana na Kristo. Ndagusabye kugira ngo uduhe kubana na Kristo Mana, uduhe gusarenderinga, uduhe kwigomwa byose, uduhe kwitanga wese, kuko ni wowe ubitanga, ni wowe ubiduha. Twebwe icyo tugomba gukora ni ukugusanga n'ibyacu byose, n'umunuko wacu wose, n'akaga kacu kose katuri ku mutwe, tukagusanga ukadutura imitwaro ukayikorera. Ubishimirwe Mana. Ndagusabye kugira ngo umunyarwanda wese ufite umutwaro agusange, yumve ko agomba, ari inshingano ye kugusanga, ukabimukorera byose, kuko ni wowe udukorera byose. Ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe muri byose. Tubyambaje byose mu izina ryera rya Yesu umukiza wacu. Amen.
Come davanti.